Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza Yezu Kristo nk'uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yezu amaze gufata inkombe yo hakurya mu gihugu cy'Abanyagadara, abagabo babiri bahanzweho na roho mbi baturuka mu irimbi baza bamusanga. Bari ibintu by'ibihanyaswa, ntihagire utinyuka kunyura iyo nzira. Nuko barasakuza bati, uradushakaho iki mwana w'Imana? Wazanywe no kutudurumbanya igihe kitaragera? Hirya yaho rero hakaba umukumbi w'ingurube zarishaga. Roho mbi niko kwinginga Yezu ziti, niba utwirukanye twohereze muri uriya mukumbi w'ingurube. Arazibwira ati, nimuzijyemo. Nuko ziva muri abo bantu zijya muri za ngurube, maze uwo mukumbi wose ukonkoka mu manga n'umuriri mwinshi, wiroha mu nyanja urarohama. Abashumba barahunga basubira mu mujyi, bavuga ibyabaye byose n'ibyerekeye abahanzweho. Nuko abatuye umujyi bose basanga Yezu, ngo bamubone baramwinginga ngo bavire mu gihugu. Iyo ni ivanjiri ntagatifu ya Kristo. Iyo dusomye isezerano rya kera, tukareba ukuntu Imana yaremye ijuru n'isi n'ibiyirimo, Imana yaranyuzwe ibona ari byiza. Ariko ntibwakeye kabiri, Sekibi nawe araza, azana ikibi, azana icyaha, azana urwango, azana ishyari, azana icyo kintu cyo gushaka kwirwanirira no gushaka guhangana n'Imana. Abakurambere bacu mu mitwe ya mbere ubona ukuntu Adamu na Eva bacumuye, ntibumvira itegeko ry'Imana, ngo bashaka gusa nk'Imana. Mbese bumva ko uko babaye n'uko bameze ko bidahagije, ko bagomba kurushaho. Byaje kubaviramo icyaha gikomeye, icyaha cy'inkomoko twese kitugiraho ingaruka, noneho n'urupfu rwinjira mu bantu. Ntabwo ari byo gusa, amateka ya Kayini n'umuvandimwe Abeli, umwe agatura ituro rishimisha Imana, undi ntiyatura neza, noneho bibyara ishyari, abantu batangira kurebuzwa iby'abandi, ati kuki we ameze neza, kuki wandushije, kuki, noneho bituma yica n'umuvandimwe we Abeli intungane. Amateka ya Aburahamu nayo atangira neza cyane, umutwe wa 12 kugeza kuri 25. Nkaba mbasabye ko abatwumva n'abatureba kuri Patches TV ko rwose nimuza kubona akanya muzajye musoma ayo mateka ya Aburahamu, ukuntu Aburahamu Uhoraho yagiye akamubwira ati, rwose va mu gihugu cy'iwanyu, muva mu bigirwamana by'iwanyu, njye nzakugira ihanga rinini, uzaba umugisha, kandi nzaguha n'igihugu, humura. Ayo mateka ukuntu Aburahamu yahise yumvira agahita ahaguruka, byiza cyane. Ariko ayo mateka ye ukuntu Sekibi yagiye yivangamo kugira ngo Aburahamu agire ubwoba, avuge ko Sara atari umugore wari mushiki we. Nabyo byabayeho, bakagenda bagera, kuko Uhoraho yaramwemereye ko azamuha urubyaro biratinda. Abasoma neza bareba ukuntu yahendahenze Loti ko amubera umwana, birananirana, baratana. Eliezer nawe ko azamubera umwana, ariko noneho umwana w'isezerano aza kuvuka. Ariko hagati aho ni nayo nkuru twumvise mu kanya, Sara yashutse Aburahamu ati, dore rwose isezerano ry'Imana riratinze,
ahasigaye wowe genda ufata uriya mukozi wanjye azambyarira umwana azawe uwanjye, azamubyarira ku bibero byanjye ahita aba uwanjye. ariko urumva ko byari arrangement, byari ukwirwanirira, nta n'icyo byatanze, nta n'ubwo byashobotse, ntabwo byashobotse kuko ngo agitwite yatangiye gusuzugura nyirabuja, bitangira kuzana amahari n'ibibazo. None rero abantu bose bumvise iryo somo, bose iyo turyumvise rwose turikanga tugatse Sara koko umunsi w'ibyishimo, yabonye umwana yari yarategereje kuva kera, yavuze, yarapfukamye, yarasenze, yarageze naho aseka ko bidashoboka, none aramubonye koko. uwo munsi nta no kugira ibyishimo byatuma adohora ngo yemere ko umwana we Isaac akina na mwene se Ismael, agatangira gucura imigambi mibisha ngo sinshaka ko aba hafi aha, sinshaka ko azabona umurage mu muryango wanjye. Bavuga ko Aburahamu byamubabaje cyane, biramubabaza, nibyo yagombaga kubabara, ngo noneho n'uhoraho akamubwira ati wumvire ibyo akubwira byose. Turabyumva tukumva nta kundi babigenza, ariko kugenda wenda agomba kugenda, ariko impamba yamuhaye rwose ntabwo ihagije, kuko Aburahamu yari atunze. Mwumvise mu minsi yashize ukuntu yakiriye bari abantu bigenderaga, bakavuga ko ari abamarayika, byarangiza bikaba uhoraho, ukuntu umuntu urugo rwari rukize, bahise babaga ikimasa bakimagira abantu batatu. Urumva ko abantu batatu ikimasa ni disproportionné, ntabwo abantu batatu wenda babagira ihene da, ariko ikimasa urumva ko harimo nyine n'umurengera, harimo ikintu harimo abondance iri hejuru kurushaho. Ukuntu yakoze umunsi mukuru wo kwakira bariya bamarayika, n'ukuntu impamba ahaye umugore we babyaranye n'umwana yibyariye, harimo ikinyuranyo kinini cyane kinababaje. Nabyo bigaragaza nyine ko ibikorwa byacu tujye tubivuga, nabyo ibikorwa byacu bya muntu nyine ko harimo ko sekibi nyine nabyo abigeramo. Ukabona ukuntu yitabye karame, avuye iwabo agiye, ni byiza cyane. Ukuntu yitanze ni byiza cyane, ukuntu yakira abo bamarayika, ariko noneho hari ukuntu ahaye impamba, ahaye uwo mwana yibyariye, ukabona ko hajemo ikibazo. Kandi ari nabyo tugomba kujya dusabira, tugomba kujya dusenga, ntitwibeshye, dufite umwanzi. Kuko hari umuhanga wavuze ko amayeri ya sekibi nyine ni ukutubeshya ko sekibi atabaho. Amayeri ya sekibi nyine ukuntu iyoberanya, kandi kuko mu minsi yashize mu bitabo twigaga, za teolojiya twigaga i Burayi, ntabwo rwose bavugaga ibya sekibi, bavugaga ko ibyo bya sekibi bakavuga ngo swati ni ikintu ngo umwana bavuga ko yarahanzwe na sekibi, ngo ntabwo yarahanzwe na sekibi, ngo yararwaye igicuri, ibintu nk'ibyo. Kandi epilepsy ni indwara ikira, ibintu nk'ibyo abantu kumva ko babikerenceje, babisuzuguye. Natwe rero tugomba kumenya ko dufite umwanzi uturwanya, urwanya umuhamagaro wacu, urwanya ubukristo bwacu, urwanya ibyiza twagakoze. Uhoraho rero atube hafi, ayobore ndetse n'ukuntu duhitamo. Buriya ni naho icyaha kiri, amahitamo ya muntu, kubona Imana yaraturemye ikaturema ishaka ko tuba abana b'Imana, kandi noneho bigenga mu byo bakora no mu rukundo bakunda Imana. Sara yashatse ko bariya bagiye, nta Imana niko nayo irabishatse, kuko niko yabyemeje. Birababaje rero kubona umuntu ahitamo nabi,
kubona umuntu ageraho agatsindwa cyangwa ashaka kwirwanirira, abantu bakemera Imana, bakizera Imana, ariko byarangiza ukabona bakoze ibikorwa binyuranye nyine n'amizero yabo. Ivanjiri nayo ndabasabye nkuko nababwiye ko mu gitabo cy'intangiriro muza gusoma uriya mutwe wa 12 w'intangiriro kugeza kuri 25, birashoboka, biroroshye, bisomeka neza. N'ivanjiri nayo y'umuntu asomye ahandi banditse ibisa n'inkuru twumvise y'umuntu wari wahanzweho na roho mbi, kwa Mariko umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugeza kwa 20, kwa Luka umutwe wa 8 umurongo wa 26 kugeza kuri 39. Umuntu asobanukirwaho byinshi kuko hari ibyo Matayo yanditse cyangwa se atavuze, abandi bagenzi be bamwunganiye, umuntu akarushaho kumva. Yezu agiye mu butumwa muri kiriya gihugu, ahageze ahasanga abagabo 2 bahanzweho na roho mbi. Noneho baza bamusanga kandi bateye ubwoba ngo ari bihanyazwe, n'abantu bose ntibari bakeca muri izo nzira kuko abo bagabo bahanzweho na roho mbi bavuzaga gutembera, bavuzaga ubwigenge bwabo kugenda bagaruka, kuko ngo ntawatinyukaga kuhanyura, batinyukaga kunyura muri iyo nzira. Nuko barasakuza bati, uradushakaho iki mwana w'Imana? Kubona bo baramenye ko Yezu Kristo ari umwana w'Imana, abandi batarabimenya, abandi bose batarabimenya. Aho naho ntabwo twavuga ko amashitani ariyo azi ubwenge kurusha umuntu, ariko umuntu kubera amarangamutima, abantu kubera amarangamutima bageraho bakasa nkaho babuze ubwenge. Buriya ni inkuru ngiye kubabwira, buriya abantu baturiye kariya gace ka Gisenyi na Goma, iyo ikirunga kigiye kuruka barabimenya, ariko bagakora uko bashoboye kugira ngo batabimenya, kuko abaturiye hafi y'ikirunga bakubwira ko n'intozi zigenda, n'intozi zirahunga, udusimba turigendera hakiri kare, twose turiya dusimba duciriritse twose turahunga. Ariko umuntu kubera amarangamutima agakora uko ashoboye, akanangira umutima we kugira ngo atabibona, atabimenya, niyemera noneho, kuko biba bisaba ko ahinduka, bigatuma cyangwa se afata ingamba adashaka gufata, noneho akanangira umutima, agahuma, ntabibone, akarushaho kwigira injiji kandi yarazi ubwenge. Yesu Kristo yakoraga ibitangaza, bose bakabibona ko yakoze ibitangaza pe, akora ibimenyetso, bose bakabona ko yakoze ibimenyetso. Amashitani akavuga ati, uri umwana w'Imana, bo bakanga se, uriya nuwande, si wa Yosefu ntitumuzi, ati se na nyina ntitubazi. Naho rero amarangamutima yacu atuma tudahinduka, atuma tunangira imitima yacu, noneho ntiduhinduke, ntitwakire. Nabyo tugomba kujya tubisengera, tubisabira kugira ngo twakire, kugira ngo tube abantu batagengwa n'amarangamutima, batanangiye umutima. Nuko barasakuza bati, uradushakaho iki mwana w'Imana? Wazanywe no kutudurumbanya igihe kitaragera, wazanywe no kutudurumbanya. Yezu Kristo yaje gusenya ikibi, ingoma ya Sekibi. Noneho igihe koko ntikiragera, ikibi kiracyarwana, ariko igihe kizagera noneho gisenyuke neza. Nkuko njya mbabwira amagambo ya Mutagatifu Agusitini uvuga ko Sekibi ameze nk'imbwa iziritse y'inkazi, ariko iziritse. Yezu Kristo yaramuziritse. Noneho twe mu bupfayongo bwacu tukagenda tukijyanira Sekibi kugira ngo atugirire nabi, tukajya kwirumisha. Kandi koko ibikorwa bya Sekibi byose, ari abasinda bajyana amafaranga yabo mu kabari bakajya kuyapfusha ubusa, ari abajura nibo bijyanayo bagafatwa, bagafungwa, bakagirirwa nabi.
ibyaha byinshi tubigiramo uruhari nk'abantu b'abapfayongo wazanywe no kutudurumbanya igihe kitaragera. Roho mbi Sekibi yaje gusenya ingoma ya Sekibi, yaje gusenya ikibi. Ubu ntibirarangira neza, ariko biri hafi, nayo nkuru nziza ko ikibi kizatsindwa. Hirya yaho rero hakaba umukumbi w'ingurube zarishaga. Ingurube nazo tuzigarukeho. Abantu benshi ntibarya ingurube ngo kuko ngo Yezu ngo yohereje ari amashitani mu ngurube ngo noneho ngo zikaba zaravumwe. Oya, ntabwo Yezu yavumye ibiremwa, ntabwo yize avuma ibiremwa. N'ahantu henshi handitse ko ibyo turya ntabwo ari byo byaduhumanya, ahubwo ibiduturuka, ibiri mu mutima wacu nibyo bivamo biduhumanya. Ari icyaha, ari ishyari, ari ubugome, ari uburyarya, nicyo gihumanya. Ntabwo ikintu cy'ikiremwa cyahumanya, ntibishoboka. Ntabwo rero ingurube yahumanye cyangwa se yahumanyijwe, oya, ahubwo nuko ayo mashitani yasabye kugira ngo ajye muri uwo mukumbi w'ingurube, noneho ziragenda ziratikira, zirarohama. Naho hari inyigisho ikomeye itwibutsa ko umuntu afite agaciro kurusha ingurube zose z'isi, kabishywe n'iyo uwo muntu yaba yarahanzwemo na roho mbi. Bariya tubona mu muhanda ukabona yarangiritse, urumogi rwaramwishe, rwaramurangije, ukabona umusuzuguye. Mu maso ya Yezu afite agaciro k'umwana w'Imana waremwe mu ishusho y'Imana. Nuko rero ziva muri abo bantu zijya muri za ngurube, maze uwo mukumbi wose ukonkoboka mu manga n'umuriri mwinshi, wiroha mu nyanja urarohama. Abashumba barahunga basubira mu mujyi bavuga ibyabaye byose n'ibyerekeye abahanzweho. Nuko abatuye umujyi bose basanga Yezu ngo bamubone, baramwinginga ngo abavire mu gihugu. Namwe bibaza ubupfayongo kubwira Yezu, umwami w'amahoro, umwami udutungira ubuzima, wari ubazaniye inkuru nziza, waruje kubakiza, bakababazwa n'ingurube, bakanga Yezu. Nibwo bwa bupfayongo bwacu. Ntabwo ari bariya gusa, natwe twisuzumye, nanjye nisuzumye, nawe wisuzumye, hari aho wirukana Yezu ukakira ubabajwe n'ingurube. Muri gitambo cy'Ukarisitiya rero twisabire kugira ngo duhitemo neza, Yezu adufashe guhitamo neza, gusaba icyiza, kwanga ikibi, kurwanya ubugwari bwose, uburyarya bwose, aho buva bukagera. Nabasabe isengesho ari mwe dufatanyije gutura igitambo cy'Ukarisitiya, batwumva kuri Radio Maria Rwanda, batureye kuri Pacis TV. Musabire abavandimwe b'Abakongomani, ni abaturanyi bacu ba hafi, kandi uyu munsi ni umunsi w'ubwigenge bwabo, independence yabo, kandi nabo barusheho kuba abana b'Imana, no kwishimira igihugu cyiza Uhoraho yabahaye.